Gitifu wacu yaravuze ngo ikibazo twagiza abwira uno musaza nyiri guhura n'aya magorwa ngo kuba yanze ibihumbi isengane ngakoze amakosa ngo arihombera ngo amwihambire ku mafaranga ye nuko njye nibyo nabonye by'akarengane inatwarashize. Ni bamwe mu bagize umuryango wa Muzehiri Odomiri ndetse n'abaturanyi be bari kugaruka ku byo bita amayobera ku rupfu rw'umwana wabo wari usanzwe akorera uwitwa Sam utuye mu karere ka Nyagatare, ngo bakaza gutungurwa n'uko ngo baje kuzanirwa umurambo mu masaa sita y'ijoro bakabwirwa ko umwana wabo ngo yishwe n'amazi ndetse ngo na muganga yabyemeje. Nyamara ngo inzego z'ubuyobozi aho zihagereye ngo bakaza gusanga urupapuro bari bitwaje rutabyemeza. Umwana yitwaga Hagabimana Samweli, imyaka yari afite ni 17, yari yaravuye muri aka kagari ka Marimba nyine mu mudugudu wa Rutenderi ajya gukora mu Katabagema, ubwo ni muri Nyagatare. Ubwo nibwo twagiye kumva rero twumva inkuru y'uko umwana yapfuye, ariko kubw'ibyo twaje kumva yuko bamugejeje kwa dogiteri umuryango utaramenye uko bimeze. Rero muri uko kumugeza kwa dogiteri n'imiryango yabashije kubimenyeshwa, ariko ntiyabashije guhabwa amakuru y'uko byagenze umuntu akimara kugira ibibazo. Byatumye rero bamuzana batubwira yuko ba dogiteri yamaje kumukorera isuzuma, ndetse byagaragaye yuko yishwe n'amazi nk'uko bo ubwabo bazaga babitubwira. Byatumye rero tugerageza kuhamagara n'inzego z'umutekano zirahagera, harimo modoka ya polisi iraza babijyamo batugaragariza ko urwo rwandiko bari kuvuga ko rwaturutse kwa dogiteri rutigeze rutangwa na dogiteri, ahubwo rwatanzwe na RIB ya Nyagatare mu buryo bwo kugaragaza ko uwo muntu yakorerwa isuzuma. Rero byatumye tuza kubonamo amanyanga y'uburyo bari kutubwira urupfu rw'umwana, nyamara bigaragara yuko urupfu atari rwo. Icyo bifuzaga ngo nuko bahabwa ubutabera busesuye bakamenya imva n'imvano ku rupfu rw'umwana wabo. Twebwe icyo twifuza ni ubutabera busesuye, kuko twabonye ko harimo ubugure, kuko ubuyobozi bwahageze nkabwo akadufashije bwatweretse ko nta shingiro dufite. Biba ngombwa ko dutera amahane cyane kugeza ubwo bagiye bamaze gutorokesha bamwe muri abo ngabo bari bamuzanye, haboneka izindi mbaraga z'ubutabazi nyuma ariko twashakuje tumaze kunenga ubutabera bwari bwahageze mbere nka polisi, abo nibo baje baradufasha. Kugeza ubu rero abo badufashije ni byiza turabashima, ariko namwe tubasaba ubuvugizi kugira ngo mudufashe ubutabera busesuye tubwisangemo, kuryo tumenya urupfu rw'umuvandimwe wacu dukuwemo umuntu yumva yisanzwe. Twabibonyemo kugura bitewe n'uko babonye ko ari umuntu hari yaba ari umukene uciriritse bakavuga bati uyu biri burangira. Rero n'icyo kintu dushingiraho kuba batubeshye ko yavuye kwa dogiteri, urwo rupapuro bakaruduha ari rwo bavuga ko baruhawe na dogiteri. Polisi yahagera ikagaragaza yuko urwo rupapuro bataruhawe na dogiteri ubwo bari bamaze kubusikana. Ikindi cya kabiri, kurekura bene muntu bari batwashinjaga ko bisha umuntu, byagaragaraga ko bisha umuntu, kandi ubuyobozi bwakabaye bubagumana iperereza rigakorwa babafite. Twabonye rero ko harimo kugura umuntu bitewe n'urwego arimo n'icyaricyo. Rurangirwa Samari nawe wari umukoresha wa nyakwigendera wavuga ko ngo nyuma y'uko ngo bamenye ko nyakwigendera aguye mu idamu y'amazi bihutiye kubimenyesha inzego zitandukanye z'ubuyobozi, ndetse ngo bamutwara no kwa muganga, bityo ngo ababihakana n'ibyo bivugira. Ribu yaduhaye igipapuro kimwohereza kwa muganga, turagenda n'ubundi tugera tumutwara kwa muganga. Dogiteri aramwakira, amaze kumwakira n'ubundi aramudusubiza, ariko mu bigaragara inzego z'umutekano zihageze byabaye ngombwa ko asoma urwo rwandiko avuga neza n'ubwo yarababwiye agati reke dushyingure kubera umuntu yapfuye biragaragara yageze mu nzego zishoboka zose no kwa dogiteri, dore igipapuro giki yamwakiriye. Barananirana n'ibyo byo guhindagurika ngo
ngo dokiteri ntabwo yamwakiriye, abandi ngo yamwakiriye, ibyo nibyo abantu bivugira ariko dokiteri yaramwakiriye. Inzego z'ubuyobozi zirebwa n'iki kibazo twagerageje kuvugisha n'ibyahise bidukundira, mu gihe nyuma y'uko bagize umuryango wa nyakwigendera badasobanukiwe icyaba cyamwishe, byatumye ubuyobozi bw'akarere avukamo ka Gatsibo bafata umwanzuro wo gutwara umurambo wa nyakwigendera ku bitaro bya Kacyiru by'i Kigali kugira ngo ubashe kuba wakorerwa irindi suzumwa. Ndetse no kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru, umurambo wari utarahabwa bene wo. Iyi nkuru tukaba tuzakomeza kuyikurikirana mu gihe hari icyatangazwa n'inzego z'ubuyobozi zibishinzwe tukazayi garukaho. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu ntara y'Iburasirazuba. N'abaturage bo mu bice bitandukanye bigize akarere ka Rutsiro bavuga ko ngo bahangayikishijwe n'ibikorwa by'urugomo ndengakamere, ubujura bwa kiboko, ngo harimo no kubapfumuriraho amazu mu ijoro. Tubangamiwe n'abajura abasambo. Yaraje bwa mbere yiba umuhungu harahepfo, njye akaza agasanga ndahari, akaza agasanga ndahari, akaza agasanga ndahari, none hajya ku muhungu hano hepfo kwategeka, amujyana yangamundu, amujyana n'igikapu cya muramwe cyari gihari cya 15 arakijyana. Ubwo yaragarutse ubwa kabiri, njye waraza asanga turi hano mu kawa, abura uko yoza hano mu rugo, ajyayo tegeka bari nawo tumwiba mwirukaho tumufatirira mu mugezi. Icyo ntutwaraga ikubise Imana iragihana cyanagezeho kirapfa. Ino ruguru navuye bari kuvuga ngo hari abo bafashe bibye ibigori bapakiye mu mifuka bakikorera no ku manwa ngo bakajya kugurisha baramahere bakayiba gutyo nyine. Bari kuza bagapfumura inzu, bakatwiba amaradiyo, ibishyimbo utwaka twejeje bakatujyana tugasigarira aho ngaho. Uyu muturage aganira na BTN TV yakomeje tubwira uburyo umusore yaje mu isura y'umuntu ushonje ngo maze bakamuramiza amafunguro, ngo maze mu gihe bagiye gukorera ikawa ngo agahita biba. Hari uwundi nanone wari waje anyiba koma mu izuba riva, njye niko banyibaga. Uwo ntoya yaranjyaniye imyenda y'imikanyaro, nari naguze ibihumbi 20 ku gakere ndi gusezerana na muzehe. Sha tumuhe ibiryo tumaze kubimuha tuza hano mu kawa, noneho tukaganira na muzehe ngo mbe muzehe ngo ariko kiriya ni igitera hamwe. Noneho nanjye ngavuga ngo niba ari igitera hamwe kirabazwa ngo nikiryo kigende cyangare. Noneho turi mu ibyo, umuhungu imyenda yayitondoye yayikubise mu rwarukoti rwe, arangije arasohoka nako turaza duhagarara hariya ngo yenge ibyo mu ngore ye nani gucyo ibyo mu ngore ngo nzagaruka kubashimira, ngo ndibuze kubashimira ndaho imyenda yayipakiye mundu ngiye kureba umupira gw'imbeho hahandi nasize ya myenda nzanga. Aba baturage bakomeza bavuga ko ngo batiye impungenge n'umutekano wabo n'ibyo mu ijoro, ngo kuko bitwikira ijoro bakabapfumuriraho amazu bashobora no kubagirira nabyo. Yagusanzemo ukamubwira amagambo menshi yahita gutema, kuko nawe ubona ndakibe bimubyiye yahita gutema. Nanone bakomeza bavuga ko ngo hari ubwo bafata bamwe mu basambo babibye ngo bakababazwa n'uko bashikizwa inzego z'ubuyobozi, ngo maze bagaruka bagatangira kujya babatera ubwoba. Bari kubarekura ngo noneho nibagaruka kiratuma batadushahura. Baraza bakavuga ati uzongera kuvuga tuzakwica. Kwari utagira uwubaza, n'umuyobozi ko wamubwira yakubaza ngo mbe wafashe nde. Bakomeza bavuga ko ngo bahisemo kujya babyihanira, ngo kuko iyo babishyikirije inzego z'ubuyobozi ngo badahanwe nk'uko babyifuza, ni mu gihe kurindi ruhande rw'abaturage bavuga ko ngo ibyo bitari bikwiye, ahubwo bagakwiye kubashyikiriza inzego z'ubuyobozi zikabakanira urubakwiye. Twaragikubise na kiriya turi kugihigira, ndamutse ngibonye nahita mpamagara mudugudu bakagifata tukamukubita. Bajye barabakubita babakubite wenda bagwara ingoni bazajya babigabanya, hari bamukubise akaremba yabigabanya. Oya, bagomba kubafata sibabishe, ahubwo bakajya babakubita cyangwa se bakabafunga. Hari natwe twatekana ariko bakareka kubica. Ku murongo wa telefoni itangazamakuru riganira na Murekatete Trifuzi, umuyobozi w'akarere ka Rutsiro yasabye abaturage kwirinda kwihanira, ahubwo bagatangira amakuru ku gihe kuwo bakeka, kugira ngo inzego zibishinzwe zimukurikirane. Kugira ngo icyo bakwiye kumenya ni uko kwihanira bihanwa n'amategeko. Iyo umuntu akekwaho icyaha ashikirizwa inzego z'ubuyobozi kugira ngo icyo inzego zibereyeho. Ubwo rero niba harimo abantu bakihanira, twababwira ko ibyo ngibyo bitemewe ko bihanwa n'amategeko, bakabyirinda ahubwo bakajya batangira amakuru ku gihe
yaba kuwakekwaho icyaha ndetse no gukumira ibyaha bitari byaha. Mu bisabwa n'abaturage ni uko umuzamu ufashwe yanwa by'intangarugero ngo bitere kumufunga iminsi mike ngo arekurwe, ngo kuko usanga aribo barekurwa bagakora amahano, ngo ibyo bigafatwa nko kwihorera babihimuraho. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rutsiro.